nkuko mwabibonye umukino tugendekeye neza kubera ko twashakaga gutsinda kandi twagize imana tubigeraho ariko tujye muri circonstances zo gutegura iyi match ni match yagoranye twumvise ko mwakoze imyitozo mike ko nta lokale mwakoze mu guhurira ku kibuga niki cyabayitandukanye cyatumye munyagira ikipe ya police nyamara yo yarakoze imyitozo yarayiteguye niki cyakubayitandukanye hangaha itandukaniro byabaye ku izina ry'ikipe iyo ukinira reyo barakubwira reyo n'ikipe ikomeye so niyo wakine imikino ibiri uzuri concentre kubera ko barakwihamagara bakakubwira reyo reyo n'ikipe ikomeye reyo n'ikipe ifite izina rikomeye uraza nyine ugashyiramo imbaraga zawe zose watandukanye na Kiyovu Sport mu buryo butunguranye usinyira Rayon Sport mu buryo butunguranye ahazaza hawe Kevin ahagana he urayigumamo Rayon Sport urashaka ahandi amasezerano yararangiye cyangwa uracyafite ye amasezerano yanjye ararangiye ariko ndacyari umukozi kandi umukozi ajya aho bamushaka nonese Kevin bari hari uwari wakwegera kugira ngo uganire ku masezerano kuko wakongera amasezerano oya turi kuganira ntabwo nta kintu kinini cyari cyapfa izindi ekipe se zo mwari mwavugana zari zakwegera gake sawa urakoze murakoze.